Enjoy. Rose Mimoza niba wasana aka karirimbo. Baby. Twagiye. Ni leo, Uyu munsi acha tu niwaweke wazi, ndimo ndashaka kubatungura, mubaki na mishangao nkabisobanura neza mapenzi ko ntagishaka uru rukundo, ahubwo nshaka kwiryohereza. Na leo Uyu munsi tena waiteni paparazi mwongere muhamagare abanyamakuru, warushe kwa mitandao, bongere bashyire ku mbuga nkoranyambaga ko ntagishaka urukundo, punge ahubwo nshaka kwiryohereza. naimwita yo baby, Wowe wita umukunzi wawe afite uwo abihamagara, una kipenzi ntabwo agukunda, ni uwa fake. Wako ni mtihani, mambo mengi dunia Iyi si yuzuye ibibazo byinshi ntabasha kwihanganira. Sinshobora rwose. Icyiza kuruta ibindi ni ukwishima. Ubuzima ni bugufi kandi buroroshye. Ni ukubera iki nakwibabariza umutima? Data, ngwino nkugurire agacupa. Icya mbere ni ukuryoshya. Ubuzima ni bugufiya kandi buroroshye. Ni ukubera iki nakomeza kwibabariza umutima? Rata, ngwino nkumare icyaka. Kama kupenda Iyo bigeze ku gukunda, bora nimpende mama yangu, nahisemo kwikundira mama wanjye gusa. Kama kupendwa ni Iyo bigeze ku gukundwa, nitajipenda peke yangu. yewe nahisemo kwikunda ubwanjye. Kilichoniponza fala, Ibyo nibwiraga byari ubugoryi. simba kumbe swala, Nibwiraga ko ndi intare, kumbe ndi impara. kama kwenye penzi utwara, Nkasarira muri uru rukundo rwose saka mnyama aho gushaka amafaranga. Toka ndeti pesa Ariko natangiye gushakira amafaranga, na tena ndasa neza, ndishimye, umbo nanjye n'inshuti zanjye. Konti yanjye yaradebye. We mwenyewe si unaona ya Kandi si ibyo mbahisha, namwe murabyibonera. Reka nongere mbabwiye ko kuryoshya ibyo bya mbere. Ubuzima ni bugufi kandi buroroshye. Ni ukubera iki nakwibabariza umutima? Rata, ngwino nkugurire agacupa. Icya mbere ni ukuryoshya. Ubuzima ni bugufi kandi buroroshye. Ni ukubera iki nakwibabariza umutima? Rata, ngwino nkumare icyaka. Nkunda gusinda cyane, nkurira ameza, ubundi nkivugira Icyongereza. Ngwino twurire ameza, ngwino twurire ameza, twurire ameza. Icya mbere ni ukwishima. Maisha mafupi ni siku, Ubuzima ni bugufi kandi buroroshye. Nini niteseke roho, Ni ukubera iki nakwibabariza umutima? Jiunge nami upozeko. Rata, ngwino nkumare icyaka. Kora subscribe ujye uhita ubona indirimbo dushyizeho.